Ega Jackie ikintu yakamenye ntagare wakuze nabi wenyine harabandi benshi bakuze nabi kandi bakuze nabi no kumurusha yego hanyuma ahubwo nuko wenda yanakuranye wenda n'ubandi ntawamenya akumva nibyo bimworoheye cyangwa nyine yavuze ngo niyo mahitamo ngo yari afite nta nese ubu ngo babantu bose babayeho nabi ntago ariko bose bagiye kwicuruza wenda tuvuge hari n'ikintu yakuyemo nta nubwo abiretse ahubwo ashatse gukomeza bigaragaza yuko ibyo binarabikunze ntago ari ubuzima bubi bwawe mujyanye mu kuko iyo ari ubuzima bubi wenda tuvuge ngo abigiyemo ari ubuzima bubi yari kugenda akabijyamo agakora amafaranga ye vuba aho ati biriya bintu akanihana akabati nabigiyemo nabishaka ahako mbivuyemo kubera ko mbonye amafaranga wenda y'igishoro ariko umwuga arakomeje kabisa nta guhagarara ewana arawishimiye ubundi muri make ari muri ubiziranye soka babeshye barabeshye gute kuko niba wenda yarakwiye ahantu muri famiye batari kumukunda kuki se utene ubwo bivuze ngo n'undi imbere ari umwana akiriyo wenda bamushinzaga n'ububande wenda atabukora ahubwo agakura akumva ko agomba kubikora ahubwo kugize kuki ugomba kubereka ko ushatse kubikora bereka ryatandukaniro kwa kundi bakuvugaga n'ukuri bereka itandukaniro ahubwo wibereka ko ibyo bavuze nawe ukeneye kubikora nongeye kuguha ikaze nongeye kwifuriza ibihe byiza wowe wakandi subscribe kuri channel ya Rwema Solutions reka nkwifurize amahoro y'Imana aho uherereye hose wowe udukurikira uherereye hanze y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se ukabukurikira ukaba udukurikira uri mu Rwanda nkwifurije ibihe byiza cyane reka nongere tsuze abantu badukurikira bumva ururimi rw'ikinyarwanda ikirundi igifumbira ikinyabwisha ikinyamurenge urukiga abo bose mbahaye ikaze nzi ko badukurikira cyane tugenda tubibona kabifurize amahoro y'Imana njuguhaye ikaze rero of course nitwa Burton Sam iyi ni Rwema Solutions nk'ibisanzwe rero nkaba nagarukanye na Aline mu kiganiro muhaye ikaze umeze ute meze neza umbaye neza ego nuko gusa yo arakoze okay nicyo nashakaga umeze neza nanjye meze neza suhuza rero abadukurikiye nk'ibisanzwe ndabasuhuje abakurikira ibiganiro byose bica kuri icano ya Rwema ego Diane ngara basuhuje reka tubahe ikaze mu kiganiro uvuze reka nayo mvuze nko Diane arabasuhuje ego arinde Diane narikuye mwa bantu ubwo wakunze Diane muri iyi minsi umuntu witwa Diane cyane uko nta namuheruka mbese hari umushuti ntufite umushuti witwa Diane se yego ari nanjye ndamufite ntako ryavugishwa birakaze ako se wabwo ariko bidatangirize ko bidashinzwe n'inyuguti zimwe imwe ni da indi ni a okay hanyuma rero ku kiganiro cy'ubushize twakoze bigeze ugeraho ngo urebe uko bimeze oya ntabwo nageze yebura niba ari ikintu kinshimisha niyo hagize umuntu umwe basi utera comment ku kiganiro twakoze yego ibe negative cyangwa positive iyo nge ndayikunda cyane numva nyishimiye kubera ko ibyari byose n'icyo kigaragaza yuko umuntu yadukurikiye ni kiba kigaragaza ko nanone tutakoreye ubusa umuntu aba yabonye ibiganiro ikiganiro cyacu acyumve gake acyumve cyane nshimiye buri wese wateye comment ku kiganiro twakoze hanyuma ejo nejura ni ikiganiro gihera twakoze kansome comment y'umuntu witwa Celestine yananditse ngo ariko araza kudusobanura wenda nasubira muri comment yananditse ngo abanyarwanda banyuma ya 94 ubwo ni uguhera biro muri 95 96 94 kuzamura ngo bose
ashana hanga ikinyarwanda cyancanze pe bose baziriyona sinzi no mbisomye neza kwa byanditse kwa shaka kubyanika za dusobanura gusabiriza harabitwa araya icyo yavuze ngo harabitwa kandira kanyenyeri na nabantu naba ngo nabantu numero yanjye iba muri mu ngo nabantu numero yanjye nako twasobaje gusobanukirwa ngo nabo mu ntara eshatu nibo babe ngo nabo mu ntara eshatu nabo mu ntara ya gatandatu nibo babisobanura neza nyamuneka reka nguhera iki kwagwaye n'agatima ariko ntago twabashije gusobanukirwa message yawe ariko ikigaragara ko kigaragara nuko hano yashakaga kudusobanura nyine abanyarwanda kuri cya ya topic twabwaga yo gusabiriza yego turamushimiye rero turamushimiye kabisa nyamuneka nawe ubone ikiganiro kubona n'abantu bakizamuka kabisa bakikireba ndi kubona views zero kugenda zikaraga dushimira n'abantu bakanze subscribe ubushize kwari abantu 12,000 na 77 n'abandi bakeya ubu twaba 12,000 na 800 turi gusatira 13,000 ibi byose ni ukubera bo rero banavuze menshi reka njye ngarukira hano twigire kuri topic yacu nkuko rero bizwi ari ikintu twibandaho ni iki ni urubyiruko ni urubyiruko kabisa nirwo twibandaho cyane kuko nta mbere yuko tujya kuvuga ngo ku by'abakuru ngo iby'ababyeyi ari ibintu bikitureba natwe ubwacu dufite kubanza gukemura mbere yuko tujya kujajinga abandi ikintu gitumye rero ngiyewe nshaka nkubwiye kubagaho nkumuga ati mfa iyo dukora ikiganiro uko byagenda kose turagikora hari ikiganiro narebye kuri ku mihanda ku muhanda umwe erumva bavuga ngo ni perezida w'imihanda ariko nacyo hari umuhanda naciye mu mihanda ayobora mu mihanda abereye perezida hari umuhanda nanyuzeho mbonaho umwana w'umukobwa arimo ararira arimo aravuga ngo ntanze kwiba ngo ntanze kujya kwica abantu ngo ntanze ibyo ni byo bintu bibiri yavuzeho ngo ntayande mahitamo nari ngo ibyo ntabwo uri kujya kubikora ngo kubera ko ngo ntabwo nshaka ngo kubazwa amanga amaraso y'abantu ngo rero nguko ntayandi mahitamo nifite ngo aravuga ko nta kazi yari afite yego ngo yanga kujya kwiba yanga no kujya kwica ngo kuko ngo ibyo ntabwo yabikora ngo kuko ntayandi mahitamo yari afite akora umurimo yita mwiza mu mahitamo make yari asigaranye akora umurimo wo kugira ute kujya kuba indaya indaya kuko nawe niko arabyemera yego ngo akoresha umubiri we kuburetwa cyangwa se gukoresha mu kugira ngo yibonere amafaranga ngo kuko ngo yabayeho nabi ngo yabayeho mu buzima bubi ndaza no kukumvisha amajwi ye rwose arira uwo umuntu niba ari n'abantu bamuzi ibyo byose bamaze kubyumva reka ndebe ko amajwi ye nyabona yancitse pa amajwi yagiye ubu ngubu tayari ariko ndayashaka hanyuma ari karama wowe ubyumva ute kuba umuntu yavuga ati nta yandi mahitamo nari mfite nta bundi bushobozi nari mfite nta kindi kintu yo kubona nakora amahitamo nyuma nari nsigaranye nayo kujya mu Burayi abitewe n'iki se kubitewe ngo n'ubuzima bayemo byari byo byose urumva nta kazi yari afite yari umushomeri aravuga ati sinajya kwiba sinanakica n'umuntu ariko ntashobora gusambana none se ubwo busambanyi bwe bwamuteje imbere kwavuga ko hari icyo bwamumariye none se abantu bakoze nabi bose niko abantu bakoze nabi ntabwo ariko bose babaye indaya ahubwo abantu babashije kubinyuramo neza muri ubwo buzima bwabo bubi ahubwo ni nabo babaye abantu bakomeye arabeshya none arabeshya
arabeshye ahubwo we nuko yumvaga harabishaka niko nabivuga naga ari kuvuga ngo yarabuze andi mahitamo ahubwo yashakaga kubayo yashakaga kuba indaya nkuko wenda byivugira naga ari uko yarabuze andi mahitamo kuko birumvikana umuntu uvuga ko avuga ko ngo haro no kuna yumva avuga ngo ni trauma ngibaramukoresheje ngo ubuzima bubi nyamara wasanga ari byo iyo trauma umurobwa buraya bwe akora birumvikana akoresha n'icyo byabya bwenge nako bizi no bivuze nge nako tubizi nako tubizi gusa oya nako beshya ahubwo nuko ari we wabishakaga kubikora ye kubeshya ngo ibyo gukora byarabuze cyangwa nta yandi mahitamo yarafite ahubwo nibyo yashatse gukora nibyo yashatse guhitamo wowe uva bitakugezayo bingezeho gute umva nyine bitageraho ujya mu muri ubwo buzima nyine bwo kwiyandarika kugira ngo ubone amafaranga cyane ko harimo ubwo buzima muri video narimbonye hano yego nta ukomeza usobanura wewe wumva bidashoboka ko wajya muri ubwo buzima kuko ano bavuga ko nta mahitamo yarasigaranye hagutubura amahitamo ukabara amahitamo burundu ukabana amahitamo asigaye tayari no kujya mu mwuga w'uburayi nta handi mahitamo yarasigaranye kajya mu mwuga w'uburayi ngo hari abantu babaza ngo bamucira urubanza ngo kandi ngaracyanabikora nta nubwo yavuze ko yabiretse aracyakomeje gahunda ngo kubaho gutyo nyine ngabiterwa nyine ngo n'ubuzima yaciyemo tu bikamutera mu buraya arakomeje nta guhagarara nuko video ye mbona nyibuze ana yanjye reka nyishake kuri YouTube tugire ikintu tuyivugaho ndamuvuga amazina mumaze kumwumva katwumve hano tubona nyibonye aho nari nayirebye nayibuze umuhanda nari nanyuzeho nyireba bumve hano bumve banyumvire nabyuka icyo gihe nafashwe ku ngufu inshuro nyinshi ni muri ubwo buzima fatwa n'abasore bagera muri 12 nanyweye inzoga nyinshi zindusha imbaraga navuye amaraso mana by'ibikobwa by'amaheru bizinaguritse navuye amaraso meze nabi bya nyabyo ndazuka niyaho inshuro nk'eshatu ntapfatu ndavuga ati wenda n'Imana iri kubikora urumva se mani ibyana by'ibikobwa by'amaheru biza bidusekera mani bifite ba nyina na ba se mani bafite ahantu bataha twe dutangiye kurya bureba dukuze bro dutangiye kurya iyo nyama dukuze tubyiha dutangiye kwambara neza ari uko turi kubyiha atari uko badufitiye impuhwe dukoresha umubiri wacu kugira ngo tubashe kubaho mani turinde kunshira urubanza mani turakumva jackie ubyumvise ute rero ngiye mbere ko ngira ikintu mvuga ahari bya byose gusoba none arabisobanuye bivuze neza birenze njye uko nabivuze ngo numvisha avuga ni Jackie hari ni Jackie ni Jackie pe numvisha avuga ngo hari ibikobwa ngo bimugire bite hari abakobwa ngo nyine ubwo mbisubizemo erega Jackie ikintu yakamenye ntago ariwe wakuze nabi wenyine hari abandi benshi bakuze nabi kandi bakuze nabi no kumurusha yego hanyuma ahubwo nuko wenda yanakuranye wenda n'ububandi nta wamenya akumva nibyo bimworoheye cyangwa nyine yavuze ngo niyo mahitamo ngo yari afite nese ubungubu abantu bose babayeho nabi ntago ariko bose bagiye kwicuruza nase Jackie okay ntago ariko bose bagiye kwicuruza none se Jackie niwe wenyine wagiye kwicuruza nta bandi babayeho nabi bagiyeyo wenda ukaba uri kuvuga ngo Jackie niwe wayobotse uwo mwuga wenyine sibyo wenda abandi ntago tubizi ntago buri bose ariko mbanze amakuru yabo ariko tufashe ku ruhande rwa Jackie Jackie ikintu we yumvikanisha yuko akora umwuga we kandi akomeje naguhagarara yego ngo kandi ngabiterwa ngo n'ubuzima anyuzemo shaho yabirwa n'urwitwazo ye kubeshya abanyarwanda n'urwitwazo uti ntago abakobwa bose babayeho nabi ngo bagiye mu buraya yego
bura ngiye nkomeza nchingira ku bintu uhora uvuga buriya ntubiterwa kwa wowe ntabwo ubuzima ntabwo uranyuramo kuko nabwo ndanyuramo ukaba ari yo mpamvu ukiraje ku rubanza nawe yabivuze habye tuwunci rubanza urinde wose ubuzima nanyuzemo none ngiye kuba muri ibi nabayeho nabi haze nanye nakwajije abayeho nabi bose niko bagiye hara ku muhanda ego twese nawe tugira imitekerereze yego nyine we ahubwo yashatse gutekereza ko ashaka gukora uburayi oya yego hari gihe ugira ibibazo bikakurenga ukabura controle niho niho mbonera cyake amaze ukabura controle ugafungira uduferi muri mu buraya kuki utashatse ikindi se ushakiraho kikakuyobora mu buraya gusa gakora ibindi ngo hari ibindi binda binakora nyine sibyo binakora yabikoze erega ntabwo akora umurimo umwe ariko mane arashaka gukomeza afatanye akiye ko akisindika kina muri filime sakina niba ari filime niba ari komedi ha filime nzo kina nge ntabwo ndayibona ubwo nibihari nabibonye ho gatoya nago nabyitaye gusa nzuko nabibonye nabonye ngafite n'Imana nabonye ari kuririmba none ko yabonye noneho yabikoreshejwe n'ubuzima bubi ariko noneho ubu wenda buzima bwarahindutse ntabwo bukiri bubi nka mbere kandi wenda muri bwa buraya yakoze hari icyo yakuyemo yego si gihari none kuki yumva adashaka gusohoka amahubwo ngo ajye gukomeza izo ndirimbo cyakomeze komedi ahubwo akavuga ngo nubishavuga ngo urubura nakoze uburaya ariko n'ubu mugabo aje ngo twakomeza nyine cyakomeje tubundi nta na gahunda afite yo kubivamo niba se kubikora ibyo bintu abona byinjiza amafaranga kuruta kuririmba nyine nicyo kivuze ngo ntago yabijyanywemo na bwa buzima ahubwo yabigiyemo kuko abishaka kubijyamo yego kuko iyo yarajyanywemo n'ubuzima yafata noneho ubuzima ubu ngubu ndi kubona icyo kurya abati noneho ibi bintu kambihindure nabijyanishijwemo n'ibibazo ariko ubu ngubu ngize icyo mfite kambireke noneho ariko we no mu buryo afite ukabaho aracyakomeje gahunda njya mbona atuka n'abantu baba bamubwira ati uri indaya kandi abyivugira hasa batuka ati sabyivugira akabihamya arabihamya rwose ko ari indaya akaryamana n'abagabo anone nge numva avuga bakuze bakuru nyine n'agakunda ngaho bangana arakomeje arikumva rero niba ajya yamwita indaya ajye yihangana kuko nawe arabyemera aranabyivugira rwose yego hanyuma rero njyewe nkurikira ikiganiro abantu baraza kutwihanganira nkurikira ikiganiro hari utuntu nagiye nandika ikiganiro ngiye cyose nagikurikiye ndakirangiza njye narebyeho gato nagikurikiye ndakirangiza ariko nibaza buriya nituze ku topic ntize kuba Jackie ahubwo turebere no muri rusange mu bakobwa bose akenshi turebe ku bakobwa cyane kuko usanga umukobwa ajya muri kukwiyandarika umubare w'abakobwa bajya muri kukwiyandarika ubutu w'abahungu sibyo nta nubwo bipika cyane iyo umuhungu agiye muri ibyo bintu ntekereza ko nubwo umuhungu w'indaya turabona wicuruza ibyo bintu numva nge ntaho wicuruza nk'indaya akajya gutega ntese bariya tubona kuri social media b'abahungu barana amapede nyine ndi kuvuga umuhungu ubuhungu akajya gutega ari umuhungu atari umugore ibyo bintu ntabyo tubona niyo mpamvu rongi nshaka ko abantu bazi kutwumva topic ntize kuba Jackie yego nubwo turi mu mugarukeho cyane ari we suruse y'ikiganiro cyatumye tugikora turebe no kubakobwa hari nk'umukobwa nawe uhari tutazi sibyo uvuga ngo nanjye mu rugo tubayeho nabi ariko nakemera gukora igishoboka cyose ngo mu rugo bagire ute cyane ko buriya ku miryango twese iradupika iyo bigeze ku miryango uba wumva watanga ubuzima bwawe kabisa kujya mu muryango wawe ubeho rero akaba ari n'abakobwa bashobora kuvuga ati nanjye nta kintu nakora kujya mu muryango wanjye ubeho sibyo ariko noneho Jackie we ahantu bitandukaniye bibaye n'akasa mutwe nka ubugari w'abandi nta n'umuryango avuga afite aruhira ntiwubwe nacyo niba ari nawe ubwe ashobora kuvuga ati nabaho ntabikoze
ariko yagaragaje ko afite nibindi akora akora ngiye ndashaka kwisomera mutundu tumwe nagiye abantu baze abantu iki kiganiro gikoreye kuri kumuhanda witwa Yago TV show kumuhanda witwa Yago TV show niho nabonye bari kuganirira ni ari ibyo nagiye nandikaho sibyo bigaragara cyane kintu umuntu usobanutse sibyo nasobanutse ntabwo ngiye buri Jackie nenze kandi n'umuntu mukuru n'ukuri hako numvisha imyaka ya Yesu va ntekereza ko ngiye ja kuntu mbibona ndabibona mu buryo bubiri bishobora kuba ari trauma sinzi hari kuwa mugari nk'icyo nk'ingeso twavugaga hari ukuntu ukora ikintu kikarangira bushize dukora ikiganiro twahoze ikiganiro cyo gusabiriza hari igihe usabiriza ubigira imikino cyangwa se ubona nta handi mahitamo ufite yo gukora ariko kugira ngo ukemure ibibazo ugakinisha ku kantu bikarangira bibaye ubaye addicted yabyo sibyo ni uko mbibona Jackie niba tarabaswe nabyo akaba adashobora kuvuga ngo ngiye byarambase bishobora kuba abikora ku bushake mbinge bisaba yumva atanabireka kandi afite uburyo bwo kubireka kuko cyane ko yavuze ko afite ibyo akora afite ibyo ndakora ngo ni umuhanzi ngo ni umukinnyi wa filime yego ngo ni umunguzi ngo ni umusocial media yego ni umusocial media mwiza ariko ntekereza ko Jackie nubwo avuga ngo bamuhamagara makripe ngo ni umakteri mwiza ngo mu ndirimbo ariko burahari ikintu hari umushaka kuvuga ngo afite ibindi akora yego ariko tuzarebe no mu ndirimbo yatinzemo abameze ate aba yambaye ubusa tayari rero nuvuga ngo nuguhamagaye abaguhamagara igenda ukora ntago uzajya kure yabyo niba ari ukwambara ubusa uzaza ubwambare nicyo ni ukwiyandarika ntago ari undi nta hantu bitandukaniye nibyo n'undi nibyo gukora uburaya nyine n'ubundi kuko iki ugiye kwambara ni ukwambara ubusa nk'uko wari usanzwe ubwambare rero Jackie n'umuntu usobanutse ibyo byose nk'uko wabivuze igihe aho bigeze n'urundi rubyiruko rwa rwo rwose rutwumva ntago kuba sinzi ikibazo cyabaho kugira ngo wumve ngo amahitamo ufite yonyine ngo bibe kujya kwiyandarika ubu mu mahitamo ubushize dukora ikiganiro mbere mbura ngemba nibuka nimwe twagiye tuganira narakubajije nti warambwiye ati hari sinago nibuka n'iki kiganiro ko twagukora ari kurambwa ngo hari igihe ngagahinda ngo gatuma ngo atwe tuvuga ku bakobwa nanone yego wotarya umukobwa yemera gukora ku kazi k'uburaya kuko bayumva adashaka guseba urabyibutse yego adashaka guseba atacuruza ubunyobwa ariko nkibaza ukuntu bikorohera kujya kwiyandarika kuruta gucuruza ubunyobwa tuvuge kutabona nayo urangura kuko iyo yego kwiyandarika ntabwo urangura sibyo ni ibintu byumvikana sibyo ntabwo urangura ariko ugiye gucuruza ubunyobwa urarangura ubu Jackie aho bigeze cyangwa se n'undi mukobwa wese wakumva ashyigikiye Jackie kuko muri komite nasomye hari abagiye navuga ati ngo umukobwa ngo humura ngo warahungabanye yirirwa yarahungabanye ariko uri kwibagirwa yuko ibyo bintu kuza kuvuga ko ngo ubikoreshejwe na turoma ukaba ukina bikomeje hari abandi bantu uri gukurura hari undi ugiye kuri gukurura ruzamuti rubayeho mu buzima bubi nubwo uvuga ngo yabayeho sinzi niba mukoresheje numvaga ari kuvuga ngo ngereganga iki kiganiro ngo kiragira ngakamara urubyiruko kandi no mu byo yavugaga ko nyine agikomeje ntesa ko kamaro kizagira urubyiruko nabo se bari kubakurura bagiye mu buraya ibyo byose ubwo wenda hari abagize icyo bakuramo ntawamenya kuko nabonye ko mesaje bagiye batera komite bajya bavuga ngo humura harabamuhumurije ariko hari n'abandi bavuga kuba warabaye ubwo buzima ubwo twese natwe twabubayeho kuki bitadushoye aho ngaho kuki bitabashoye mu buraya ege numva ubukene ntabwo bwakabaye impamvu yo gutuma nyine ntabwo bwakamubereye impamvu n'undi uwo ari we wese nimvuga Jackie wenda n'undi mukobwa wiyumvemo wabubayeho naba akavuga ati nanjye nta ubona ko abakobwa banabashuka cyane bagashukwa bajyanwa mu busambanyi bavuga ati mbone mu rugo bakira sibyo usanga icyo kintu bagishukisha abakobwa ariko njye numva nta mpamvu ituma wumva ushyigikiye kuki mbese kwica nk'uko yabivuze kwica kwiba gusambana
izo nizo opcions zonyene zihari wahitamo nize yabonye nta zindi zishoboka ko yakora sinzi nge numva icyo nandi kuvuga Jackie numuntu usobanutse nkuko ajya kuri ku mihanda akavuga ngo ngiye ngo nkora ibi ngo ntunzwe ubushize nabonye ikiganiro cye avuga ngo ngiye ntunzwe n'ibintu bibiri ntunzwe n'amafaranga ntunzwe n'abagabo ibyo bintu kujya kubivuga ku mihanda iki mu mwanya wo kujya kubivuga wakavuze kukeneye ubufasha yego reba nka hariya kwa yago numvisha bavuga ngo niba bazakora parte 2 no no yago harukuntu yashaka kumuhindurira ubuzima akavuga ngo Jackie ngo urabona nyina gashaka kumvikanisha katariyo ahubwo Jackie we yemeje karindaya ngo marabanda ngo Jackie ngo arashaka kubuvamo kandi Jackie we neza ari kwemeza ko agikomeje ubwo rero niba ari ukumutinya ari ngo batagira nabyo buriya ahubwo yagoye akabaye nawe intandaro yo kumugira inama kwa yago hakurikirwa n'abantu benshi ahubwo nawe numvaga ntamushyigikiye ari kuko kuvuga ngo hari urubyiruko ngo ruri kumwumviraho ku bintu nka biriya ntago byumvikana kabisa niba ari ukumutinya hari ko bari nari kumwe nta wamenye yego hanyuma rero Jackie numva n'undi muntu wari wese buriya ntekereza ko akenshi ngo tuvuga ku rubyiruko hari ibintu tuganira usanga bigaruka byari byose ubuyobozi bwashizeho uburyo umuntu ukennye afashwa ntabwo umuntu ukennye ajya mu burayi usuko n'indaya bazikuramo aho ziri zigafashwa Nese Jackie tuvuge ko yabuze umuntu umufasha nicyo mvuga nicyo mvuga cyangwa se aricyo nawe ubundi wahoze uvuga mbitekereza mu buryo bubiri hari uko badashaka kubireka kabona ko birimo amafaranga kandi buri gihe amafaranga menshi murabiratinda kandi ukaryoha ubu nyine urakanyunguta ariko buriya uko byagenda kose igihe karashira uko amafaranga yose byavamo biriya urubyiruko n'undi muntu wese unyumva abantu baze ndakomeza kubyisira simba wo gutya mbizenguruka nibaze kuza kumva ko twakoze kuri Jackie ngo topicing ibe Jackie oya ahubwo Jackie yatumye nkuko yavuze ngo yabaye mu buzima bubi akagira bo bikora ku mutima yego reka twe tuze dusa nk'abavuga ati itonde izo muhwe zigire yego yarababaye nibyo se ntago tugiye kuvuga ngo Jackie ntiyababaye yarababaye ni cyo no kuvuga ngo nurundi rubyiruko ntirwaciye mu buzima bubi ntago tubihakanye ahubwo nyine uwo mwanya hari uburyo buhari bwo kugira ngo umwana afashwe utishoboye afashwe bigende gutya na gutya ubu mbese byararangiye ku buryo ufata intambwe kujya mu buzima bubi ntago bikwiriye ku bakobwa se cyangwa se n'undi wese wumva yajya muri izo ngeso zitari nziza ntago bikwiye ikindi numvaga hari ikindi wumva numva wamukani n'ubwo ndivuga ngo ntago yabaye topic ariko wenda hari nagiye avugaho numva byihariye yego numva sinzi iki cyo ngiye kukihorera ariko hari wenda kanyivuga wenda bwa mbere yavuze ko nta babyeyi afite sibyo ngo ariko ngo yabajije hano ababyeyi be bagiye aravuga ngo babishwe n'indwara uko abantu bakuri iki kiganiro babyumva nyuma mu marira aza kuvuga ngo papa yaragambare waricwa harimo indimi ebyiri nituzi nyine nituzi ukuri ngo nukuwe ariko ibyo bintu byose nyamune ku buzima bwose wabubamo ubundi ari umukobwa ni umubyeyi ubu bakunda kumwita ngo ni umukobwa wirwanyeho andita pendo bakunda kuri miti iryo zina umukobwa wirwanye wari bakundaga kukamwitirira ku kazina mbese kuki nge numva urubyiruko rukwiye gucunga cyane kuko obusiyo z'ubusambanyi zo kubona amafaranga binyuze mu kuryamana ubona ko ari z'abakobwa cyane zibafata cyane yego dukenye bingana iki urubyiruko dufite ubukene bingana iki dushaka gukira ku muvuduko ungana iki ku buryo twumva nyine gusambana kabisa ngo tubone amafaranga nibyo ari bwo buryo bigikomeje umva muri rusange nk'urubyiruko rero kabisa
sinzi niba ari umuntu waba wafashe umva yakuye imisomo mu byo wenda akira tubwiye atutwarije muri komeni ntabwo turi gucura ubanza ahubwo bitwabivuze kugira ngo bese iyi akagahinda ni ke kubera nundi wari we wese utari jake ubona bayeho nabi sibyo ubundi bindi kuvuga akabaye wabivuze akaba rero uri kubivuga ariko abivuge nyine kuko yego urumva na undi wese ubayeho nabi natwe twabayeho nabi kandi turacyabayeho nabi nabashiki bacu dufite nabashiki bacu n'ababyeyi ariko ntabwo na sinumva nibwo abarabaye ubuzima bubi kuruta abandi bose na nge numva ikizagukura mu buzima bubi ari ukujya gusambana ukabihoramo ahubwo nyamuneka tugerageze dukore bike nyine dukore bya biyeda ari navuga yego dukore bya biyeda ari navuga urumva rero ibintu sinzi nge numva ntazi kabisa urubyiruko turebe nyine ikiduteza imbere kuko buriya ryigano twakoze na Rwema avuga ko urubyiruko dushaka gukira vuba ariko ugasanga ahantu dushaka gukirira turi kuhajya ariko tukaza kuhibuka nyuma twagezeyo tukareba ukamenya ko ari habi twamaze kugerayo rero ari nk'umukobwa ushaka kuvuga ati kuko cyaki yabayeho nabi sibyo akumva ko mbese nawe akumva ko kuba narabayeho nabi nta muntu ngiye mu busambanyi nta muntu waza kunjajinga kuko nabayeho nabi n'impamvu urumva ariko ibyo bintu uza kwigarura nyuma ubona hari nk'impamvu zivuyemo aho hari ingaruka zose hari nk'ingaruka ivuyemo aho ikagukanda urumva icyo gihe nibwo wibuka noneho ko ibyo wakoze nicyo wibuka ko inzira wahisemo atariyo nibwo bivuga ko noneho wa mubabara uvuga ngo kwa kubabara kurenza kw'abandi noneho nibwo biza neza ukabyumva rero nge numva amagambo yanjye arayo ariko kubaho nabi ntabwo byatera impamvu yo kujya mu mico itari myiza noneho uranayigaragaje urabyiyemereye wenda tuvuge hari n'ikintu yakuyemo nta nubwo abiretse ahubwo ashatse gukomeza bigaragaza yuko ibyo binarabikunze ntago ari ubuzima bubi bwayo mujyanyemo kuko iyo ari ubuzima bubi wenda tuvuge ngo abigiyemo ari ubuzima bubi yari kugenda akabijyamo agakora amafaranga ye vuba akaba ati biriya bintu akanihana akaba ati nabigiyemo nabishaka ahako mbivuyemo kubera ko mbonye amafaranga wenda y'igishoro ariko umwuga arakomeje kabisa nta guhagarara ewana arawishimiye ubundi muri make ari wowe habura hagize nk'umugabo kubera ko hari abari kukureba suppose ko turi inyuma ya kamera akaza umugabo kabisa akavuga ati ngenda guha inzu akayikwandikaho nk'uko Jack yabivuze ngo abonye umugabo umuha ikibanza ntabwo n'undi bakimuhaye kubera bigeze akageso si ingeso hari n'undi mukobwa ushobora kubifata nanjye mbaye umukobwa ushobora gutekereza kabiri inzu uri kuyumva inzu ndi kuyumva uri kuyumva inzu yawe inzu y'i Kigali inzu ya miliyoni 150 cyangwa se ya miliyoni 80 ntabwo ari mbi nkayikwandikaho nakubwira ngo umunsi umwe gusa umunsi umwe wonyine wegukana inzu ya 80 kandi ntakubeshye atari uburyo atari ikindi ngiye nka kwandikira inzu ngo yatakira sinya hano inzu ibi yawe uze tubirangize inzu ibi yawe ntabwo wabyemera to be honest tubitekerezaho neza ntakubitekerezaho ngiye ubwanjye bitewe n'ukuntu iyo ngo z'akantu kabi nkicuza wicuza se urapfa ukicujije urapfa ehoye ariko gahora nkibuka ariko uba uhora nkibuka ubu wicujije umuntu yaguhaye inzu asubindi ikintu utavunikiye nge ikintu utavunikiye nta nubwo nge mbaraga mbese aba kiguhereye ubuntu ntabwo se wamugannye ntabwo wabyemera inzu nge ntabyo nakemera mbikubwiye nkanjye ibyo bintu wari igihe bivugishwa ko iwanyu muri abakire
hari igihe ibintu biterwa nuko abanye muri abakire nyamara abantu babona babaho bibiri bavuga ubuhaza. Harimo umwana wazaga bati ngiye nayifata, ariko ngiye nanjye mba numva nayifata. Ako wayifata utabigize ingeso? Ngiye mbaye umukobwa. Wowe? Ngewe? Shaka sinzi kabisa. Inshuro imwe? Rimwe ryonyine nkaguha inzu. Ukajya kwishaka inzu, erega inzu kuyitunga ntabwo bivuze kuyibamo. Why kodesha cyangwa kuzikongera ukanayigurisha. Iba ari yawe. Biragoye. Nge nabyemera. Oya no kuri kose nge nabyemera. Oya biragoye. Kwanga inzu. Urumva biragoye kuko ubona yikeneye ako nanone kuyemera cye ahandi. Nanone babo. Ese yaciye mwumvikanye. Cyo ni cyambere. Nibisi. Ntabwo nakabije ngo ni umunsi. Amasa muri bumarane kagukubita inzu ya miliyoni 80 ugataha mugatandukana kwese agacese cyo nago wabyemera ntago gutera amabuye kuko nge nabyemera biragoye inzu urayumva none se bari inzu ndikuyumvira mbaza umbwire ubaka inzu yawe ryari Iwe bizansa bigiye we. Bizansa bigiye. Ubu maze gukoteza ngaye se base. Oya ibyo byinjira. Ufite ikibanza? Oya. Ngaye base. Nta kibanza kiri mu mutwe nta amafaranga nta. Ariko ubonye umuntu uje rimwe aguhaye inzu. Urayemeye. Cyane ko burajya katabuze nk'umuntu kubita telefone miliyoni nk'ebyiri. Ntabwo wayirya. Ko ari ukuntu nshobora kugarukira ubundi. Ok, nese kankubwire gakeya. Kankubaze. Hari ukukubwira uko usanzwe wicuruza. Yego. Ok. Hari no kubikubwira udasanzwe wicuruza. Ok. Hagati washatse kumbaza ndamutse nsanzwe nicuruza. Ntabyo usanzwe. Cyangwa eh. Ntabyo usanzwe. Kuko nega na benshi. Niturebe Jackie. Ntabwo turebe n'urundi rubyiruko kuko n'abenshi babashukisha ibyo batari basanzwe babikora just kuko ahuye n'umuntu akamubwira ati ngewe mbabarira tugire gutya ndaguha icyo ushaka tuguha inzu agukubise n'ijana tureke no kuvuga miliyoni 80 nkukubise ijana nkakumenaho igikapu cy'amafaranga uhita usara ugahita utubutwa ibihumbi ijana ntabo babikorera icumi se abo baba bafite impamvu zabo ni impamvu zabo nyine yego nawe iyo ni impamvu ndi kuguha nyine urumva je ku ruhande rumwe urubyiruko arukuntu narugarukira arukuntu nakumva ko bafite impamvu ariko iyo mpamvu ikaba iri mu gushaka gukira vuba nyine byihuse binyuze mu nzira zitarizo ariko nabyemera tati nabyemera je ku ruhande rwanjye mbarumva nabyemera rimwe tukigendera iyo inzu ya 1950 uzi ikintu ibintu yankorera yawe ndiri ubuzima bwose waba usigaje iki wanayinsinyira wowe nta kintu twazongera kuvugana ntabwo ari wowe ndi kuvuga wowe wayimpaye icyo gihe ntabwo naba nkigukeneye noneho kuri iyo nzu sinaba umwana ntagerageza noneho byabi inzira zose zibyacagamo kugira ngo zisa nk'izo naciyemo kugira ngo mbone iyo nzu ubwo zaba zihagaze urumva kinga banumva ku ruhande rumwe rubyiruko ngumva bamwe mu bakobwa baba bavuga ati twabaho dute ariko imvugo twabaho dute none nkumva ntago ahubwo se kubikomeje nawe gute uri kumvikanisha ko bose bagenda bari kuvuga ngo twabaho dute bo arukuntu twabaho dute ku ruhande rumwe nakigarura kuko ntago buryo buhari bwa nyuma bwo kuba hari kujya mu buraya si byose hari ubugiro ahubwo nyine nuko bira bintu hari ukuntu wenda sinzi uburyo sinzitirike bakoresha kugira ngo umuntu yemere ashukike ariko numva kurande rumwe icyo nshaka kuvuga nuko buri impamvu ubona mu rubyiruko akenshi bibaho nuko wenda wari ubwo buryo bakoresha uri umukenura uri umushomeri ubonye umuntu ugubita amafaranga cyabirumvikana pe
none rero kiruko ibi bintu kandi ubusanga afunga ngo yafashwe no ku ngufu sinzi ariko buri bakobwa bakobwa ndakuze reka mbabwire urubyiruko nyine muri rusange reka twemere gukorera ibyo bese twemere kurya ibyo twavunikiye ikintu cya mbere kivuna urubyiruko muri mbese kigora urubyiruko muri rusange shano kuko nyine tudashima aho turi urumva hari ukuntu twumva ukuntu tuba tumeze tukumva kanaka turashaka kuba nka we nkashaka kubaho nka kanaka kandi ibyo bintu iyo ubishatse nibyo bigushora n'undi hahandi ubishatse wabigeraho ariko uburyo wabigeraho kuratandukanye kuratandukanye kabisa hari umuntu uvuga ngo ushaka kubishaka ntubigereho ushaka wabigeraho wabishatse cyaka kubaho nka kanaka uko abayeho ibyo afite ndi umukobwa cyangwa se ndi n'umuhungu ntabigeraho ariko mirongo amahirwe make cyane amahirwe icumi ku ijana ryaba ari ryo ryiza kuruta mirongo icyenda ku ijana na ciye mbese mirongo icyenda ku ijana byaba ari bibi byaba ari inzira mbi kuko deja nk'uwo nshaka kubaho nka we ntabwo nzi uburyo yabigezeho cyangwa se ndanabigize hari urubyiruko rumwe rukora ibiriya igihe ari n'uwo nzu utari jake ikimansuro urakizi aba barakizi ni abakobwa babyina mu tubari bambaye ubusa ndamuzi pe ariko ukaba ubona nyine uwo muntu ageze kuri byinshi kabisa afite inzu ye nziza nawe ukavuga ati siko bya bintu birya gute ngiye ntabikora yandushije iki ko afite imbaraga nanjye nkaba nzifite sibyo uwo muntu ukaba wajya mu buryo mu nzira nk'iyo yakoresheje kugira ngo ubone amafaranga ariko nyamuneka amahirwe y'imbwa si yo yihene uzayiganye kunywa mu nzu irabizira amahirwe y'imbwa si yo yihene ushobora kwigana uwo muntu nyamuneka kandi kubona buriya hari igihe twumva ko gukora ibintu bikaguhira akaba ariyo nzira ngo imana yaguciriye buriya katubwira abantu katubwiza abantu kuri urubyiruko ntihakajya umuntu ukora ibintu bifutamye ngo abishyiremo n'imana uvuge ngo ukora uburaya ngo ubonye wungutse ngo imana ngo ibandebeye ngo imana ngo yari yayipanze ngo impamvu ibyo bintu ugukoresheje uramuzi ntugashime imana uvuyeyo ngo wapi kabisa rero numva ntabwo kuba ibintu byose dukora bibi ibintu bibi dukora bigacamo cyane ntagaruka imana iba yabihaye umugisha kandi nta nubwo ari nayo mahirwe ahari yo kubikora nyine ngo ntabwo ari nayo mahirwe ababonetse ngo tubikore urumva ahubwo ntekereza ko dukwiye gutekereza ubundi buryo bwo kubikoramo cyangwa se bwo kubonamo icyo dushaka bitanyuze mu buryo bwo kwiyica kabisa ari wowe wavuze make uyu munsi aya ntiyavuze abantu baratubwira baratubwira pe hari igihe mba navuze nanjye iyo ngeze imbere izi imbere rwema nanjye ndaceceka hari aho mba ngomba kwicara hari aho mba ngomba kwicara kuko cya mbere ni umuntu mukuru cya kabiri andusha byinshi kabisa hari byinshi afite hari aho ngomba kwicara rero nkumva ariko iyo ngeze imbere yawe mba nkwiye kugira ute uceceka ukavuga cyane ko hano abakobwa baba bagukurikiye atari bake narabibonye ukurikiwe n'abakobwa benshi njye ntibandeba baba bareba wowe niwe bashaka kumva hari igihe uzakora ikiganiro nigendeye uganirize urubyiruko rero njyewe ayo nari mfite arashize pe twigarukiraga ku rubyiruko bwishora mu ngeso mbi ngo ni ukubera ko
ngo nta handi mahitamo ngo barababaye ngo babuze ubumwe turabizi turabyumva nako nako tubizi kubabara nishake tubyemere yego birashoboka nyine nanye nabyemeye ntago nigeze mbihaka birashoboka kubabara pe ndese cyane kwise kare we umuntu wa mbere wababaye ariko we sibyo ariko re umuntu wa mbere wababaye kwise ariko ntibiguha impamvu yo kujya kwiyandarika burangiye ntekereza ko umuntu wababaye ubwo rewe umuntu utekereza cyane ari we muntu wiyuba nyine urumva none se abavuga ko bababaye bakaba bari muri zirangeso kwababeshya barabeshya gute kuko niba wenda yarakuriye ahantu muri famiye batari kumukunda kuki se utenubwo bivuze ngo nundi imbere ari umwana akiriyo wenda bamushinzaga n'ububande wenda atabukora ahubwo agakura akumva ko agomba kubikora ahubwo kugize kuki ugomba kubereka ko ushatse kubikora bereka ryatandukaniro kwa kundi bakuvugaga n'ukuri bereka itandukaniro ahubwo wibereka ko ibyo bavuze nawe ukeneye kubikora bereka indi sura itari yayindi yego kayo nguko rero ndagushimiye pe ushimiye ari eh urakoze nayo ndagushimiye urakoze cyane reka dushimire nabadukurikiye bari mu bice bitandukanye by'isi ntago ari ngombwa ko dukora ibintu binini ntekereza ko ni message yatambutse ku rubyiruko ku muntu twumva kabisa umwe natwe twunge mu rya rwema umwe niwe dukeneye wenyine kugira ngo tujyane sibyo ntago buri gihe iri cy'abantu buri y'umuntu uvuza gatakumva ko kanya cyangwa se ukabona abantu ari benshi baza biruka ntagabona baba byumvishe ariko iyo bibanje kwitonderwa bikangwa uje muri kwa kwanga muri kwa kutabyumva uwo ni baba byumvise kandi uwo niwe dukeneye tuzishimira kubona hari umwe uje kuri kamera za Rwema Social nkuko nanjye rwangerike noneho akubite ibibazo noneho nkuko Aline ari uku byatangiye abantu mutamenye uburyo Aline yaje kuri izi kamera ukaba ari bwa mbere ubibonye scrolling umanuke hepfo hari ikiganiro yakoze cya mbere yaduhaye ubuhamya bw'uburyo yageze hano bivuye mu gukurikira ibiganiro bya Rwema sibyo hari nabibwira yuko Rwema ababwira abantu bakuru gusa ababwiramo n'urubyiruko kandi mu bintu avuga niyo ababwira abakuru ntihaburamo agatakara k'urubyiruko kumva mutoya kutari mu cyiciro ari kubwira naho Aline yavuye natwe rero tuzishimira kubona undi muntu uza none haganira na Aline yego avuga ati numvise icyo Aline yavuze ndakurikira sibyo ari rero umurimo uri gukora Imana igihe umugisha thank you ntibiza nonaha ntibize ejo kumera nka wawe ndori imyogo suwe ejo umuntu w'ejo bundi urumva ntibizwa nonaha ntibize ejo bundi ahubwo nyine bifite igihe bizaza bifite igihe kandi icyo gihe numva njyewe udakwiye gucika intege zicibwe na comment imwe cyangwa ebyiri zaje iyo ari yo yose kandi ntabwo tubura comment ivuga ngo ukomerezaho nta kintu bikubwiye umuntu utubwira ngo ukomerezaho sha nta kintu tuba twumvishe pe tuba dukeneye ibitekerezo ushaka ko tuganira iki tubaze tugusubize ibyo kabisa nkuko hari uwandika muri comment tukamusubiza natwe tubaze tugusubize uduhe igitekerezo wumva twaganiraho tukiganireho yego ngiye rero ubwo yari Beston Sam nkuko bisanzwe kuri Rwema Solutions akaba narindi kumwe na Aline nkaba narindi kumwe na Aline ariko mana ikinyarwanda cy'urubyiruko kuko kimeze nabi kirarembye kimeze kirarembye reka mbashimire wowe utarakanda subscribe reka uyu aba ariwe mwanya wo kandi subscribe wibuze ngo ukande ukore na share abantu bake bawe babe barindwi kandi making sure yuko abo bantu bakoze subscribe bityo tugere kuri za miliyoni 5 ari nayo ntego nyamukuru dufite ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza turabakunda cyane bye bye.